reka nicare ubabwirize sibyo basho rero aha ukoze kubisha yes aba baswa rasu like that pasije ni ndiba kugira mano poka ya don't want peace ya kugira ati utubwirize kandi ubukuru no batu god ni wanjye ko kanuka gatanduka samo connecting eh okay aha bayimakabazo gatu basite rakoze kunsubiza eh